kugira mu mashini wambara ejo yo kugira yawe ura hano byikorere kora hafi za murekano uje neza ukiyungura ukazamure sunika inyuma uje neza aka kaguru rero gakora kuri pe aka nako kagakora ku muriro sibyo kere kuno bayifata rero shyira ruguru hano ageze imbere gato ageze inyuma gato sibyo aka gatsi kaguma hano hasi uwo gufata fire ni ukuzamura ukamanuka kano gatsi kari hasi gutya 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 sibyo sawa bon igihe cyose ufashe fe uri ku rumuri niba ugiye kwa giserera ari kure sibyo niba ufashe feri yego ibyo uri ntabwo ubikora iyi ni feri yanjye gutya irimo urabona ko hano hari agatara kari kwaka kandi kwaka kuyikuramo kanda hano ugasunika urabona ko imashini yari igiye rero harimo firigo iyi ni vitensi imbere neti rero urabona ko byanditseho inyuma sibyo urakamenya tugiye kwiga amarezi yari iya mbere iyi ngiyi ikwegereye ngufiya iyo uyimanuye gutya uba uzamuye iyo uyisunitse uba umanuye ninga ubwira ngo uzamura urakora kuri reviye ninga ubwira ngo umanura urayisunika sibyo iya kabiri niyo kwiyegereza no gucurika bayita sisiteme inkirinaje sibyo kwinkirina ruvuga ngo ninga ubwira ngo ucurika urayisunika ninga ubwira ngo uhereze urayikurura gucurika amenyo no kwiya ku muzigo byose bikorerwa iyi ya gatatu yitwa sisiteme laterale ninga ubwira ngo jyana iburyo urazamura akanwa ninga ubwira ngo ibumoso urakamanura yego icyo cyumvikanye yego hano kuzamura no kumanura gutyo urazamuye hanyuma gutyo uramanuye yego gucurika yego gutyo uracuritse ni ukwihereza kwihereza amenyo cyangwa umuzigo hano yego ibumoso ni he kumanura iburyo ati imashini ukandagira feri urekura umuriro watsa imashini hano turi kuramo nyuma icya mbere watsa imashini icya kabiri ukazamura amenyo uzamura uri kureba hano saa mbiri ebyiri zingahe uzamura uri kureba metero makumyabiri iyo umaze kuzamura Yeah.
Yeah.
هنا مريم تريمي يوم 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 Thank you.
Ni kuvuga ngo birabujijwe kuzana.